Ni the FINAH topic. That means the name Babuzo. Then we will go to Yeriko. This time to the Kampala. The Kuba introducing some topics. The Kampala. I was to Banjas, I am on another Kampala, the Yerika. Kandi nanone harona bonye mbonya no hirya giye kwana content ibereka Kampala ariko nanone ntago nzongera kubicisha ubwo. This is Kampala ga mbere kudusha tumwe na tumwe uzajya hagera bwa mbere cyangwa se anytime. FINAH, I'm there in Kampala. Yo.